yatangiye afite telefone na kamera ariko uyu munsi izina rye rimenywa na miliyoni z'abantu. Ariko Ariana Milagro Lafondi ni muntu ki? Kandi se niki cyatumye aba umwe mu bakobwa bazwi cyane kuri TikTok? Uyu ni umukobwa uzwi cyane ukomeje kugenda yigarurira isi, by'umwihariko abakunzi ba football, ko biri kuvugwa yuko yaba ari mu rukundo na Lamine Yamal. Ibyo byose nabyo turi buze kubirebera hamwe uyu munsi. Rero munyemerere turamburire hamwe igitabo kitwereka ubuzima bwa Ariana uturuka muri Haiti. Aha turi buze kureba byinshi maze tumenye byinshi kuri we. Iyo tugiye kwana muri iki kiganiro nitwa Leo Dukuze. Iyi ni Leo TV Entertainment, umuyoboro wa YouTube abasobanutse kandi basobanukiwe. Nguhaye ikaze. Ariana Milagro Lafondi yavukiye i Jasmine muri Haiti tariki 25 Ukuboza 2006. Uyu munsi afite imyaka 19 kandi ni umwe mu bakora amashusho cyangwa video bazwi cyane muri Haiti. Yamenyekanye cyane kubera amashusho yashyiraga kuri TikTok, aho yagiye yubaka umuryango munini w'abamukurikira. Ku bijyanye n'amashuri, burya Ariana yarize kuko yize ibijyanye n'ububanyi n'amahanga n'imibanire mpuzamahanga. Afite inzozi zo kuzaba umudiplomate no kugira uruhare mu bikorwa bifasha igihugu cye. Ibi bigaragaza ko ubuzima bwe butari bushingiye kuri TikTok gusa. Burya wa mwana ni n'umuhanga cyane. Mu muryango we, umwe mu bantu bazwi bamufasha cyane, afite umuvandimwe witwa Jeffkina Lafondi. Uyu ni umuvandimwe we w'impanga. Ese wari uzi ko burya Ariana afite impanga? Uyu mushiki we cyangwa uyu muvandimwe we w'impanga witwa Jeffkina Lafondi yagiye amushyigikira mu rugendo rwe, cyane cyane igihe Ariana yajyaga guharanira igikombe cyangwa guhanganira igikombe hano muri Afurika. Uyu Ariana aherutse guhagararira Haiti muri Afurika muri iyi minsi. Ibi nabyo turi buze kubirebera hamwe turebe tutese bundi yaba yaritwaye gute. Ariana yatangiye gukora amashusho kuri TikTok afite abantu bake bamukurikira, ariko kubera impano, guhanga udushya no kudacika intege, umubare w'abamukurikira watangiye kwiyongera cyane. Muri 2025 yari amaze kurenga miliyoni 10 z'abamukurikira. Ibi bigakomeza kugenda bishimisha umuryango we muri rusange nawe. Ariko Ariana ntiyashakaga ko izina rye rigarukira kuri TikTok gusa. Muri 2026 yabonye amahirwe yo guhagararira Haiti mu marushanwa yabereye i Lome muri Togo, ahuza abakora amashusho cyangwa amavideo n'urubyiruko baturutse mu bice bitandukanye. Tariki 11 Mata 2026 Ariana yakoze amateka atazigera yibagirana. Yegukanye iryo rushanwa, aba uwatsinze amarushanwa ya 2026. Yarahanganye n'abakomeye, ariko ubushobozi bwe, kwigirira icyizere no kwihangana bimufasha kugera ku ntsinzi. Intsinzi ye yari afite ibihembo bikomeye. Iyi ntsinzi yegukanye burya ngo yari ifite n'ibihembo bikomeye kuko hari harimo agatubutse. Yahawe miliyoni zigera kuri 20 z'amafaranga akoreshwa muri Afurika y'Iburengerazuba, ahwanye na miliyoni 42 z'amafaranga y'u Rwanda. Aya ni amafaranga menshi cyane. Ikindi kandi yongeyeho miliyoni zigera ku 10 z'ayo mafaranga, ahwanye na miliyoni 21 z'amafaranga y'u Rwanda. Aya mafaranga ngo yari ayo gushyigikira umushinga we. Yanatsindiye kandi n'ibindi bihembo birimo imodoka n'urugendo rwo kujya mu Bushinwa. Ariko ikintu cyakoze ku mitima y'abanyahayiti kurusha ibindi ni ubutumwa bwe. Ariana yakoresheje amahirwe yari abonye kugira ngo asabe amahoro, ubumwe n'umutekano muri Haiti. Agaragaza ko igihugu cye gikwiye kugira ejo heza. Nyuma y'iyo ntsinzi, Ariana yakomeje kubona andi mahirwe agiye atandukanye. Yahawe inshingano zo guteza imbere umuco wo gusoma n'ibitabo muri Haiti muri rusange, ndetse anagira uruhare mu bikorwa bigamije kwegera urubyiruko. Uyu munsi Ariana Milagro Lafondi uyu akina amashusho cyangwa aba afite amavideo agiye atandukanye agenda ashyira kuri TikTok. Ikindi kandi akaba ari umuntu uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga.
umunyeshuri ndetse n'uwatsinze amarushanwa mpuzamahanga, kandi igitangaje kurushaho ni uko akiri muto cyane. Kuva ku mukobwa wakoraga amashusho kuri TikTok kugeza ku guhagararira igihugu cye muri Afurika no gutsinda amarushanwa mpuzamahanga, Ariana yerekanye ko intangiriro nto ishobora kuvamo amateka akomeye. Icyo nagusaba ni uko wakora kuri subscribe niba wakunze kino kiganiro, ikindi kandi ugakora no kuri like, ko biri buze kunyereka yuko mwishimiye kino kiganiro. Ariana afite imyaka 19 gusa, ariko ikibazo ni iki: ese azaba ageze he mu myaka iri imbere? Iki nicyo kibazo abantu benshi bakomeza kugenda bibaza, batese umukobwa utaragira n'imyaka 20 y'amavuko ariko akaba afite achievement ingana gutya, ese azaba ageze he mu minsi iri imbere cyangwa mu myaka iri imbere? Icyo nagusaba ni uko wakora kuri subscribe. Ikindi kandi benshi mwansabye yuko nazavuga ku bigendanye n'urukundo rwe na Lamine Yamal. Ibi byo tuzabikorera ikindi kiganiro ni mu bishaka. Gusa niba ubishaka nyandikira muri komenti kuko ndahari ku bwanyu. Ndabashimiye cyane. Icyo nabifuriza ni uko amafufu n'amafaranga byakomeza kubafubika.